Nyine bro, ntabo kwirira man. Iki? Oya, ariko se man, ngo nabo kuri man. Man. Oya, musige bro. Musige. Musige. Akosa siga man. Akosa rwana man, musige. Akosa man. Akosa ni iki? Iki man. Ntabwo mwagendana. Reka mbabwire. Ntabwo mwagendana, mwashobora ko abashikazi dukora. Akosa man ibyo. Ntabwo mwagendana. Akosa. Mwashobora ko abashikazi uko babigenza. Akosa sigaho. Yes, kaze ko mwe mwakoze subscribe kuri Mbere TV ndetse mwe mutabasha gukora subscribe, ikindi cyo mukande ko kazajya kujya mubasha kubona ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Ya ni Before wanyu nk'uko musanzwe mubimenyereye, twabahitiyemo kujya tubashakira inkuru za hato na hato buri munsi. Ya uyu munsi rero tukaba twatembera mu bita Biryogo, ariko mwebwe murabizi ko hari Biryogo bya hano mu gihugu cyacu, hari Biryogo ya Masaka na Biryogo ya Nyamirambo, ariko uyu munsi tukaba twatembereye hehe? Muri Biryogo ya Masaka mu ngagari za danje, ariko murabibona cyane, ndakeka abantu bajya batemberera hano hantu murahazi. So reka rero nk'ibisanzwe dukomeze dutembere nk'uko tujya dusanzwe tubashakira inkuru za hato na hato, tutembere nyine nk'uko, ariko mbere y'ibyo byose hano ndabona ari inama yo gushwana wana kamama nakureba muri icyo tukaba kamama dufatirane man mu bigishyushye. Yewe yewe, habaye iki we? Bite byanyu, bite? Umva se, bite man, bite man, bite? It's my boyfriend. What? Ah ah. Iki man, muri gushwana? Akose musije man, muri gushwana man iki? Wanjye. Hano reka se mwene iki hano iki? Dufitanye abana babiri n'abana nkora n'ibaya. Indaya. Oh man, chéri, wagiye mu rugo mbwira ngo ugiye mu kazi, kumbi wari uje mu no. Ah ah, no. Umuntu ukuri imisatsi isigaye imitoni man, ndaje nabaze, umva nyine. Nta mazi umugabo wanjye. Akose toni. Wawe ni umugabo wanjye. Akose cika man tuvugane. Nakuse kamaze mubatse. Ko ubundi arambaza iki? None ni ibiki man? Byakubanganye wanjye kumva. Yego. Arangije araza arambwira ngo umugabo wanjye ngo wabyaranye, umugabo wawe wabyaranye, mwabyaranye ibyaha. None se Dufitanye abana babiri. None se biranteba? Ese man, Nanjye twarabyaranye chéri. Bro, bimeze bite kuri kwitsa inyuma y'umukobwa wawe epe zawe? Nanjye ndi Mani ni chéri wanjye. Iki? Ni chéri wanjye. Ese shumi, bimeze bite wowe? Oya mbwira man. Papa Teta. Uyu mukobwa bite? Papa Teta. Uyu mukobwa bite? Oya. Nuko noneho Musa ntago ari umugore wawe se? Uyu mukobwa bite? Eh? Uyu mukobwa bite kari kurira? Ahubwo se wowe bite? Nk'iki? Si agatangaza. Ese man, muri abakobwa babiri. Uvuze ngo Ahubwo mwebwe bite? Oya mwitondere gake man, umva se. Ibyo byanyu umugabo wiwe mwabyaranye. Wowe se wowe bite byawe? Nagurishije wawe? Nagurishije wawe? Shumi nawe kujya umuntu. Ntabwo ndishiri wawe. Mva bro, njyewe reka nsimubeshe. Yego, yego, tubwize ukuri man. Babwize ukuri. Wiriya man. Wiriya. N'ibiki man? Mbabwize ukuri, yego yego yego. Nyine bro, ntabo kwirira man. Iki? Oya, ariko se man, ngo nabo kuri ibyo man. Umva se. Oya. Umva se. Birakujya gute? Umva se. Ngo ni iki man? Wakoze oya bro. Birakujya gute? Abakobwa Nabo Birakujya gute? nabo iki? Nabo. Ahubwo se mwikiruka ngo nawe shumi. Birakujya gute? Oya, bro. Ntabwo byakunda. Mugende wo kujya gute? Ngo ni iki man? Bro, nabo kwirira bro. Vuga cyane. Nakubeshye man. Turatindira fiyanse utinda kubanza. Chéri, muretse mubwire dutuze noneho atuhangane nawe bariya abana babiri Si wowe wenda kumva. Ufite abana babiri, ufite abana babiri. Bro, ntabyo nzi. Abo ntabwo bemeye. Ntabwo nemera. Kamaze mubwira. Nta mugabo ari kumana. Bro, ntabwo nemera. Umva. Ako se ni iki man? None se Ntabwo wanshika. Ese ujye uri kumana? Ese mutendetse kuri abiri? Ntabwo wanshika. None se Jeni fiyanse ndenda kubana nawe. None ushobora ngo barabyanye kabiri. Bita uko mwango nabo kwiga ngira ngo ndo kwiga uzabaze. Bro, ntabwo. abana ufite? Ntabwo. Ese wowe ufite? Ntabwo. Ariko ese teta n'abandi bari kuvuga mu kanwa. Teta ni uwanjye. None ntabwo twarufunze twe twamwise Alphonsine wa kabiri. Ese mwarabanye basi? Twabanye nk'amezi 3, ariko ubundi inda ya kabiri yayinembereye ku mezi 3 aragenda, tukajya duhura akampa indezo, none nuko telefone yanjye nyisize mbarebye ariko Ako se ni iki? Umva se. Ese mwahe ibyo? Ntabwo byakunda n'amafaranga nyinshi naguhaye. Ntabwo byakunda. Umuhe n'amafaranga wowe. N'amafaranga ugira ngo tuye kubana njye nawe. Chéri, tumwigishe. Twarayishe byararangiye. Yanze uwambwira ariko kuri ino nshinzi. Iki? Birenzeho. Shana n'umugore muzima. Kuko amafaranga aguhaye yaramuhaye. Wumva njyewe ibyo bari byo bari kuvugana nibyo. Ntabwo uri buncike, ntabwo uncika. Umva bro, reka ducimaka, sibyo? Ducimaka bose. Umureke, ntabwo ari buncike, mureke mbabaze ikintu kimwe. Iki ntabwo tumurekura. Ntabwo ari buncike, mureke Ntabwo mbabwire. tumurekura. Nibande bro, nibande kuze mubwire ndabwire. Oya, cimaka. Cimaka. Nibande kuze mbabwire. Mwese tubwire. Muri abakobwa babiri, umwe ni umudamu afite abana babiri, urumva? Fiancé. Undi ni fiancé wawe. Muri make, mu mutwe wawe ese umutima wumva utekereza gute ubundi ubu ngubu? Ntabwo mbazi. Iki bose se ntabwo bazi? Umva se, mureke mbacurane, mureke twihangane man. Mukangusha ariko. Ntabwo wancika. Bro, nabara. Iki? Umugabo wanjye. Ako se man, mureke. Umugabo wanjye. Ariko mara yanjye. Umva se, ni mu biki man? Ni mu biki? Umva se. Niyo twajya ku karere njya dufitanye abana babiri. Yawa chéri, naho amafaranga yanjye ubundi mutware umugabo wawe. Biki ngo biki? Ya nzu wayiguze amafaranga y'uno mukobwa. Ntabwo bindara mu mafaranga yanjye mutware umugabo wawe. Ese amafaranga yo guhera yemeye kuba yaguhaye? Ayahe se? Ngo eh? Uvuze ngo Nta mafaranga njyewe. wowe wamuhanisha amafaranga yanjye. Umva se, uriya nase mwana musijye mwana. Umva nyine, umva umva mwana, mutuze mbabwire, arayaguha, tuzi tuganire mwana. Umva se, murekure, reka tuze tuganire ikintu kimwe. Ubundi first of all, niyo mwana yenye gute? Njyewe yaraje aranteta. Ansanze mu kazi kanjye muri supermarket. Kandi supermarket ni papa wanjye yayishingiye. Aza ati: "Ngenda gukunda, nakubonye kenshi gashoboka." Ati: "Mbaba tuzibanire." Turatetana, tumaze amezi 8 dutetana. Uyu nawe wa fiancé yarampropoje de ngiyi impeta. Sinakoraga n'amezi amwe ngo afite umushinga agiye kuyashingamo kandi tubyara inyungu mu gihe tumaze kubana. None haje undi mugore ngo barabyaranye, ngo bafitanye abana babiri. Gute umuntu uri fiancé wanjye afite abana? Mbaburamo akanya gato mwana n'uyu mugore. Mbese madamu, wowe bimeze bite? Njyewe n'umugabo, inshuti yanjye irampamagaye ngo ari kumwe n'undi mukobwa. Wirira mwana, wirira, ariko wirira. What? Wirira, mbwira. Ndangije Wamutse gake ndaje. Mwana, yego. Ngeze hano nsanga barahagararanye, barimo barasomana, mbese bari gushimana ibintu byose. Noneho ikintu kimbabaje, uno mukobwa abona ko bamwambitse fiançailles. Aho igihe ikintu kimbabaje, Wirira mwana, pole pole. bafitanye abana babiri. Mwana, ihangane nyine pe, ihangane, sibyo? N'ubundi yazanye amafaranga tubona, namubwira ati: "Nabonye inzu," ayigura miliyoni 15. Namubwira ati: "Se chéri wanjye wayakuye?" Ngo boss ngo yabaye amaye avance. Namubwira nta kibazo. Noneho uyu munsi yambwiye ngo agiye mu kazi, yanagiye saa 10 z'urukerera. Muze aho mu gitondo? Za mu gitondo. Urumva yahise ajya guhura na kano gakobwa. Agakobwa ibiki kumwe amafaranga Rwose. yanjye? Ariko mwana, ihangane, wowe twabivuganye, wowe uteze mwese. Urumva abana bawe bafite imyaka ingahe? Abana, umwe afite imyaka 5 mukuru, undi afite imyaka 2 n'igice. Ese mwana, bro, Amafaranga mwana. yanjye nta wowe. Ubu wihakana abana babiri, mwana n'umugabo, mwana. Abana babiri. Ninde ufite abana? Ese ntabwo bemera? Njyewe. N'amafaranga yanjye yanze kuyemera. Uwo hano ni muri bwo yiyemera. Amafaranga njyewe wampaye amafaranga? Ese mwana. Ariko bro, urumva ubundi reka ubu gutereta umukobwa umushaka ahita ubu akaguha amafaranga. Toro mwana. N'amafaranga None se yanjye. bro, hari umwe bita ngo ni umugerakiza mwana. Ahubwo ugiye kuntuka. Oya, ntabwo. Barakoze bagiye guteta yitwaje abakobwa none bivuze ngo Niko none se mwana, ibintu mwaberetse, umva se. Navuze ngo Nyine uko si mwana, ese ibintu tubirangize gute? Mumbwire. Oya, wirira ariko madamu, wirira. Ntabwo tubirangiza paka ubu mugabo umpa amafaranga yanjye. Ako se musijyo mwana, wirira mwana, wirira mwana, wirira, sibyo? Wirira, haguruka, haguruka, umva, haguruka, wirira. Ako se sigwa mwana, bro, ese umva mubaze ikintu cyose kimwe. Ubundi nkawe umuntu w'umugabo pe, mugenzi wanjye, abana babiri bose urabihakana gute mwana? Ese ubwo wowe urabona njyewe meze nk'umuntu ufite abana babiri, umuntu ungana gutya? Biki? Ahubwo se ubundi ngaruka kuri wowe. Ubundi wowe urambwira ngo yiyambitse. Iyo meze ubwo ndabizi wowe kuye. Urabona amafaranga, ntabwo ukivuga ibintu byinshi cyane, winasaza wisaza. Se bro. Amafaranga. Umuntu ujya kugura ituru ukamuhereza amafaranga yawe wipagashiriza yagira izo ngo miliyari zingahe? Urabona miliyoni naguhaye. Ako se bro. Cyagiye uri umupfubuzi. Njyewe. Amafaranga yanjye ntabwo rero. Ntabwo mwagenda amafaranga yanjye. Kare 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 kare. Se urumva wowe wagura ituro? Amafaranga yanjye winakugusaza wisaza Amafaranga uteganya kumushaka ukurikira amafaranga. Ahubwo se mwana siyo nk'uko siyo mwana Ase Ibyo bintu byavamo. Mutuze tuganire, mutuze tuganire, mutuze tuganire. Bro. Yego. Ndabizi neza yuko mufitanye abana, ahubwo uyu nguyu baragusana. Imitwe mutangiye kuzana nta mitwe. Jewe nakubwiye ko ndi petit, ndi garafere wande uyu mutipe ni garafere. Ni garafere. None se umva mko ihanganamo gake nawe ucicikamo gake. Reka gafere uyu ni umugabo cyangwa murumuna wawe muri abakobwa ninde bafitanye abana? Ni uyu nguyu bafitanye babiri. Umva nkubwire, aho wagiye kwa mwera ntabwo tuhazi, ahubwo tubwire. Reka nkwereke, reka tubicike. Ahubwo tuvugana nawe uyu nguyu bagakomezanya. Uretse se mutuze gake. None ibyo bintu by'Imana urumva uyu nguyu yarishyuza amafaranga, akane amafaranga afatwa ntabwo tubizi. Ariko mwariyo ngo mwabimenye. Izo nyandiko ziri he? Wamaye amafaranga. Ubundi muri make reka tubaze wa mutipe wa batinda wowe nkawe ari uyu n'uyu ko bose ari abagore bawe nk'uko bari kubivuga, mwanakoze iki n'iki mwakoze muri bose wemera uwe muri make ari ugufitiye umwana, ari ugufitiye umwana niyo waguhaye amafaranga, ni abana, ari ugufitiye abana niyo waguhaye amafaranga, muri bose ukunda uwe muri make icyo muri bino ni umugabo nanjye bivuga ni mukuru wawe. Yego bivuga nta kimwe kibazo kintu cyo tugende Wamaye amafaranga. Reka mbabwire, ntabwo mwagendana, mwashobora ko abashikazi dukora, ntabwo mwagendana, mwashobora ko abashikazi uko babigenza. Akose sigaho ese nta kibazo ni kimwe uzashaka kubona ibyo mwaka muriko gusa wamfashije iki? Wowe utabaye umugabo none se nawe ko tuba umugabo nani ubwo ngiye urandenganya koko. Wese araje arebe ukuntu umushikazi abikora, ujye kubikora iki mwana? Aha araje mbone. Umva reka tubisoze ikibazo cyacu by'abantu, reka tubihore gutya turaza gukurikirana ikibazo cyawe ukuntu cyakurigenze nyuma yaho, ariko bana dukurikirana mwakoze subscribe namwe mukomeze kureba ino video bana mutugiye inama kabisa. Murabona ko ibintu biba byasaze, ariko turakunda cyane abakunzi ba Abimbere TV, ya turakunda cyane. Ciao ciao.